turabasuje kandi tubahaye ikaze kuri mwese mudema twa ko mudukurikiye iki akaba ikigaye nyuze nk'ibisanzwe akaba soko y'amakuru y'isebe hano mu Rwanda Niba utarakora subscribe gwenjeye umuryango wa Kigali News muwacikanwe cyane ariko kubikora si kera dore yuko wari yamunsi ya kino kiganiro kandi tuzambu subscribe cyangwa sabone ukaba warikandaho hazana akazagira ugakandaho kugira ngo wemeze kusahurana natwe kandi kuzawe nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira amakuru yacu uyu munsi tukaba tugiye kwibanda mu mujyi wa Kigali aho hano mu mujyi wa Kigali ubucuruzi bw'inyama mbisi cyangwa se ubuzungusaye bw'inyama mbisi bukorerwa mu mihanda bukomeje gufata indi ntera maze bikaba birimo guteza impagarara ndetse n'ikibazo gikomeye ahangaha mu mujyi wa Kigali ushobora kuba utese ubucuruzi bwa bugeze ku ntera ese abaturage bayatangaza iki kuri ubucuruzi ese inzego z'ubuyobozi zo zaba zitangaza iki kuri ubuzungusaye cyangwa se iki kibazo kiri kumvikana ahangaha mu mujyi wa Kigali ibi byose akabyo tugiye kuza tubarambura amakuru yacu uyu munsi nyuma yo gufata akaruhuko gatoya nongeye kugwikaze ubudemo twereka ko dukurikiye ndakwibutsa ko iki Kigali News komeje gukurikira turagusaba ko wadutera inkunga uko hariya munsi ya kino kiganiro mu ijambo ritukura handitse ijambo subscribe cyangwa se sabone ukaba warikandaho hazana akazagira kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubagezaho niba urakoze subscribe uri umuntu w'umugabo cyane turabigushimiye ndetse nawe wahisemo kujya udukurikira utarakoze subscribe nabyo turabigushimiye uri umuntu w'agaciro kuri twe turagusaba ko wajya usangiza ibiganiro inshuti ndetse n'abavandimwe kugira ngo n'abataramenya cyangwa se badasanzwe bakurikira Kigali News babe babasha kujya bayikurikira maze nabo bajye babona amakuru yizewe kandi akizweho umunsi ku munsi Nyabugogo ahangaha akaba ari mu mujyi wa Kigali ubucuruzi bw'inyama cyangwa se ubucuruzi bw'inyama mbisi bukomeje gufata indi ntera mu gihe ahangaha hagiye humvikana ubuzungusaye bugiye butandukanye ariko kuri ubu ngubu hakaba hagaragaye ubucuruzi bw'inyama mbisi ibi akaba arimo kuvugwa hano Nyabugogo ahangaha akaba ari mu murenge wa Gitega cyane cyane mu kagari ka Kabirizi ibi bikaba birimo kuvugwa ahangaha nyuma y'uko aha haje kugaragara ubucuruzi bugiye butandukanye burimo ubuzungusaye bw'imyenda ndetse n'ubundi buzungusaye bw'ibiribwa ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ariko kuri ubu ngubu ubuzungusaye bw'inyama mbisi bukaba bukomeje kuvugisha benshi ndetse bukanateza ikibazo gikomeye ahangaha mu mujyi wa Kigali ubuzungusaye bw'inyama mbisi ukaba ukorerwa ahangaha ngo hafi y'ibagiro rizwi cyane nk'irya Uprovia ahangaha akaba ari hafi ya Nyabugogo iri bagiro ryitwa ahangaha kuri iri bagiro ryo kuri Uprovia ngo hakaba hakurwa inyama zigiye zitandukanye ngo ziba zibwe n'ababa bakora muri iri bagiro maze bakajya kuzigurisha mu tuyira kwangaha Nyabugogo cyangwa se muri aka kagari ka Kabirizi mu tuyira duto duto tugiye twihishe aho abayobozi bigoye ko bagira cyangwa bashobora kuba batahura ubu buzungusaye bw'inyama mbisi abangaba bakaba bagenda bazitemberana mu muhanda cyangwa se bagenda bazunguza mu muhanda maze uwo bahuye bakaba bamusaba kuba yagura izi nyama nk'uko bigenda ku bantu basanzwe bakora ubuzungusaye izi nyama ngo zikaba zikomeje guteza ikibazo ahangaha kuko hatazwi neza niba izi nyama aba ari nzima cyangwa se ziba zujuje ubuziranenge hari na bamwe bavuga ko izi nyama ashobora kuba ari iz'inyamaswa dore yuko haba hatazwi aho zabagiye cyangwa se ngo zibe zapimwe ngo hamenyekane niba izi nyama zaba nta burwayi zishobora kuba zateza abantu izi nyama akenshi ngo usanga zinuka cyangwa se zimwe na zimwe zimeze nabi cyane kuko usanga abazicuruza nabo baba basa nabi kuko akenshi usanga ari abantu baba bakora ahangaha maze bakaziba cyangwa se bakazinyereza maze bakaziha aba bantu bazibacururiza mu utu tuyira kugira ngo nabo babashe kuba bakwikuramo ayabo maze nabo babahe inyungu
bamwe mu baturage twaganiriye bakaba batangaje ko ibi bihangayikishije cyane ndetse biteje ikibazo kandi ko bikomeje kuba byafata indi ntera maze bakavuga ko bikomeje kubangamira abaturage bahangaha umwe mu baturage twaganiriye akaba yatangaje ko izi nyama zikunze kuzunguzwa ngaha ndetse akaba abari inyama mbisi kuri ubu ngubu abaturage baba batazi ngo zavuye hehe gusa bakaba bakeka ko ziba zavuye ku mabagiro ari hafi aha ngaha maze zikaba zibwe dore yuko hari amabwiriza agenga gucuruza inyama bavuga ko izi nyama ziba zinuka ndetse rimwe na rimwe n'abaziguze bakavuga ko zisharira maze bakavuga ko akenshi ziba zitujuje ubuziranenge dore yuko zishobora kuba zisabagwa uyu munsi maze zikaba zacuruzwa nyuma y'iminsi itatu kandi zitari ziri mu bikoresho byabugenewe birimo amafiriko maze zikaba zarangiritse kuko akenshi cyane usanga izi nyama ziba zinuka kandi zitumaho urusazi maze bakavuga ko zishobora kuba zateza ibibazo abazigura cyangwa se abaturage bagenda bagura izi nyama uyu muturage akaba akomeza avuga ko ibi biteye ikibazo kandi biteje inkeke dore yuko avuga ko ibi ngibi bikomeje kuba bibi kandi bikomeje kuba byafata indi ntera hari umubyeyi wundi twaganiriye akaba yaravuze ko ubucuruzi bukomeje kuba bubi cyane ndetse ubuzunguzayi bukomeje kuba bwafata indi ntera dore yuko avuga ko haba hatazwi neza niba izi nyama zava ari izisanzwe z'amatungo abantu barya cyangwa se zaba ari iz'imbwa nk'uko byakunze kumvikana muri uyu mujyi wa Kigali ko hari abantu babaga imbwa maze bakazigurisha abaturage akavuga ko ibiteye ikibazo ndetse agakomeza asaba inzego bireba ko bahagurukira iki kibazo maze ibi bintu bikaba byacika burundu dore yuko hari abaturage bakomeje kuba bagura izi nyama kuko baba bazigurisha kuri makeya maze bakumva ko bahindukiwe cyangwa se bahenze abazigurishaga nyamara batazi neza niba izo nyama ari iz'amatungo abantu basanzwe barya cyangwa se ari iz'inyamaswa baba bazi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitega Mugambira Etienne akavuga ko icyo kibazo atarakize cy'ubuzunguzayi bw'inyama mbisi ndetse akavuga ko agiye kuba yajya ahagurukira kugira ngo ababikora babe babiryozwa cyangwa se abikora babe bahagurukirwa kugira ngo ibi bintu bicike burundu uyu munyamabanga nshingwabikorwa akaba atangaza ko ubusanzwe bahari hamenyerewe ubuzunguzayi bw'imyenda cyangwa se imboga n'imbuto ariko ibingibi ngo akaba atarabizi kandi ngo bakaba bagerageza kuba baca ubuzunguzayi busanzwe ndetse ababukora bakaba bafatwa bagahanwa kubera ko ubucuruzi butemewe akavuga ko agiye kuba yakurikirana iki kibazo ndetse akaba hafatwa izindi ngamba ku bantu baba bakora ibi ngibi gusa avuga ko agiye gufatanya n'inzego z'akagari ndetse n'inzego z'umudugudu ndetse n'inzego z'umutekano kugira ngo babe bahashya abantu bakomeje kuba bacuruza izi nyama mbisi kuko avuga ko inyama atari ikintu umuntu yapfa kuguraho bukiye kuko zishobora kuba zagutera indwara kuko hari igihe n'izo nyama zaba atari iz'amatungo asanzwe aribwa amakuru yacu uyu munsi akaba ari aha ngaha tuyasoreje tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde